tugiye kuganira kuri inkuru ivuga ngo icyatumye witwa Bahavu azinukwa ibyo gukora prank zo kuri YouTube byagenze gute nuko Dibu yamutayemo yaramuhamagaye nuko biri gusenya umuryango we nuko ntacyo byinjiza cyangwa nuko yahinduye umuvuno cyane ko ku munsi weje witwa Bahavu araronchinga cyangwa saramurika abanyeshuri yigishije umwuga wo gukina sinema ndetse anahita ashyira hanze imwe muri filime bamwe muri bo bagaragayemo birambuye kuri inkuru ngo bihagaze gute Yes, ini nguna tangazwe na Bahavu Janet tango sini bino tangazwe kujitiche unga kawaru mchini wa filme muzi mwifime nyisi tanu kanyizili mwangi manga series agaragaramo ndetse n'izindi yagiye akina kuva yatangira kariyeri yajyanye no gukina filime ubu ngubu nakageza hashinga ishuri rihugura abajyanye ashaka kwinjira muri sinema uyu Bahavu Janet akaba yahishuye ko yamaze kureka cyangwa se yazinduzwe burundu ibyo gukina iyi mikino ya prank yakunze gukina we n'umugabo we bakabinyuza ku mvuga nkonyambaga zirimo n'urubuga rwa YouTube kurisha no bahuriyeho ubu bakaba barabishyize ku ruhande nyuma yuko uyu mugore yamaze kwiyegurira inzira y'agakiza ubu ndetse akaba asigaye ari umuvugabutumwa akabatangaje ko tazongera gukina iyi mikino kuko ngasanga idahuye n'umurimo w'Imana bavuga ko biriya atari imikino ahubwo ari ikinyoma abantu babiri baba baziranyeho gusa ababibonaho bakabifata nkaho abari ukuri abavuga ko ngahe iyi mikino yacaga cyangwa se izi prank zanyuraga azajya hanyura cyangwa se amaze gusimburwa filime zigisha ijambo ry'Imana agiye gutangira gushyira kuri iyi shene mu minsi iri imbere ibingi bava bikomoje mu gihe agiye gushyira ageze kuri umushinga wo kumurika filime nshya yise Bad Choice yitegura kumurika kuri Canal Olympia ku itariki 27 z'ukwezi kwa nzeri ku kwezi turimo muri mwaka 2024 aho azaba anashyikiriza impamyabushobozi abanyeshuri barangije kwiga ibijyanye no gukina sinema imirimo yo gukora filime zirimo uyu nguyu yabamye muri filime zitandukanye zirimo impanga ko nabigarutseho ndetse n'izindi gihe zinyuranye yagarutseho harimo bavu akabifatanya no kwita kuri gahunda ivuga butumwa akora hifashishijwe ikoranabuhanga bavuga ko ngo byo kwinjira mu ivuga butumwa ubwo mugaba we yabimubwiraga bwa mbere yabanje kubyakira cyangwa se nabwo byakiriye nkuko abanye babitekereza kuko ngashakaga kubanza gukora kariyeri yakabanza kubicya amarembo uko ajya muri ibyo ngibyo nyuma y'igihe binagiye kitambiranye kugeza ubu ngubu yamaze kwiyagurira Imana ndetse ubu ngubu yafata nkaho iyo giye bikiba bwa mbere fite nkaho Imana iri kumushyira igitutu cyo kuba yajya mu rimo w'Imana dore ko nyine bonaga ko atari ibintu bye cyangwa se yumva ari ibintu yakora abantu bavu yaje kwisanga burimo gukorera Imana nk'umuvuga butumwa akaba arabitangiye yifashishije imbuga nkoranyambaga aho yafunguye sheni ya YouTube anyuzaho ubutumwa yise This is your time cyangwa se iki nicyo gihe cyawe uretse uyu muyoboro wa YouTube bavu akunze gutegura amasengesho amuhuza n'abamukurikira babifashisha urubuga rwa Zoom ahanga niho ahurira bamwe nabo bakagana ku ijambo ry'Imana ku rundi ruhande ariko bahavu avuga ko ibyo kubwiriza ijambo ry'Imana naho bizagonganira n'akazi asanzwe akora ko gukina sinema kuko ibikorwa bye bigikomeje muri iyi minsi uretse filime Impamga mwamumenyemo ndetse akomeje gukora ubu ngubu bitegura gushyira hanze filime yise Bad Choice yitegura kumurikira abanyarwanda ndetse n'abanyeshuri bagira kuri 196 azahimamya bushobozi nyuma yo kwiga muri Bahafrika Entertainment nabo bakabazakira muri iyo filime yitwa Bad Choice uzamurika ku munsi weje kuri Canal Olympia kuva ku isaha saa 9 kugeza ku isaha ya saa 4 nkuko kuri gahunda bateguye ibigaragaza hanyuma pundi gukizwa no kurokoka birahurira he no kureka plank ntago bimacinga ntago wabo murokore kandi ukora ibiganiro bya plank oya ntago umuntu ukorera imana ntagagira impu ebyiri fata muri ibiri barakubwira ngo nta kazo yazi niba udashyushye ubukonje bivuze ngo bavu kuva yinje mu ijambo ry'Imana amaramaje agomba gutandukanya nyine ubwisoro cyangwa se bya plank none n'ijambo ry'Imana kuko mu mana ntago nunda amafaranga zayabura mu mana n'umuri gikundira zakibona byose zayibona bivuze ngo kuvuga ngo urakora prank abantu batazi bya filime babazi ko ari byo ntago wabihuza neza n'ijambo ry'Imana wari muri iyo bancyase wishushanya ntago bihura cyane rwose ahantu bihurira na hamwe wino yambuye umwambaro wo gukina sinema muri izo character zo gukora ibintu bitari byo bivuze ngo agiye kumara amaza nyine Se filime zo bavuze abantu dasobanukiwe na filime n'ubundi byo abasobanukiwe na filime iyo ubonye rore bavuga ko ari filime ariko utabiza bazi ko ari ukuri ufashe umugabo wawe ukamutungura wenda ngo n'urugero uri kumuca inyuma umuntu utabiza bazi ko uri kumuca inyuma ni ikinyoma mu mana ntago uruguma kwishanya ugomba nyine ku niba ibintu ari byo umweru n'umweru umukara n'umukara mu mana bivuze ko na za rore yajya gafata we n'umugabo we ntuzi ko bakoraga prank yego na za rore muri filime hari izo zazibukira burundu kuko ntago waba uri umuntu wigisha ijambo ry'Imana imbere y'abantu ugiye noneho gukora ibitandukanye n'ibyo wigisha ngo wenda wumve ibyo mvuga nturi ibyo nkora nka byandi twakuze batwigisha muri ya madini yacu none se birashoboka noneho ko ku munsi w'ejo dushobora kubona Bahavu
omuriria event ateganya hari byinshi anadutangariza bishobora kuba bigiye guhinduka muri kariyeri cyane rwose ukorona ko yamaramaje mu kugisha afite na cano cyashya icya ijambo ry'Imana this is your time niko this is your time ijambo ry'Imana ngo kariyeri yo bivuga butunga cyangwa se kugiye kumuvuga butunga bizabangamira kariyeri ya sinema tayari yatanje kwibanga oya bizayibangamira mu buryo uko yiyeretse abantu nuko abantu bamumenye ako kantu kazaza ariko nanone wagomba kusavinga interest ze kuko buriya hirya y'ubuzima bwo kwamamara ni we n'Imana uzafesa singanupfa nyuma y'ubuzima tubamo nyine ni ugomba gufesenga urubanza rwawe byanze bikunza bamukundiza pranka zira role yakinaga abo baramubuze bagiye ko na bahava umushyashya kandi kintu nabona niba hari role yakinaga ari gucinya umugabo we cyangwa se ntabwo yabikina ari hano ashobora kumuhereza ari mu bapfumu cyangwa se yakinaga mu bapfumu niyo njye urumva ntabwo yakina kandi imbere ashobora kuba yakina yarakinaga izo zose yarakinaga za pranka bivuze ko ya kariyeri yinjiyemo byanze bikunze hari impinduka ije kugira ku kazi ke ka sinema n'ugasakaretse ntagaritse filime kuko muri filime rwashaka gukina ubwiriza ushaka gukina role ziririyo ushaka gukina ugira inama abantu karakta nyinshi cyane ziba ziyari wakina hatawe imizo prank cyane kabisa natuye tubona ndahiro inguyu Tom ndahiro inguyu nawe ari filime afite cha kuri ala tv akina ari inguyu wigisha aba imiryango cyangwa se wahuza imiryango iyo role zibamo cyane nyina ashaka gabije gukemura ibibazo bibera mu ushobora kuzuje ni filime nziza kabisa nayo ubwo nyine ni role nziza kandi ifite impact nziza yagira no kuri societe kuko zino filime akenshi na kenshi abazireba hari ubutumwa buri abakuramo nkanga bashobora gukuramo ubutumwa bushobora gutuma umuryango uhinduka impact yego kandi icyo tuba dukeneye ni kuri nyine abasebwitsi bagira uruhare rumeze gute kuri societe muri rusange icyo tuba dushyira imbere cyane hari kuba icyabamara ariko none ukagira uruhare mu guhindura societe mu buryo bwiza ku munsi w'ejo kandi rero umuguturuka muri ba Africa Entertainment kubera ko mezo cyangwa se house production ya Bahavu yitwa Bahafrika Bahafrika Entertainment comment suwejo bafite icyo bita ngo ni Bahafrika Films Academy graduations hanyuma muri yo graduations izabejo hakaba hazaronchigirwamo na filme yitwa Bad Choice baza screening a filme yitwa Bad Choice ibintu byose birahurira hehe n'agakiza n'iri shuri rye ryaba banigisha sinema ndetse n'iyi sinema bizaba bimeze bite kari mwaze mumbaza ngo kwinjira ibiciro nangaye ngira ngo kuri screening twabishyizeho abantu bari kubireba hari tiketi y'ibihumbi 10 kwinjira ni ibihumbi 10 kukora na VIP zibamo ni sari ya sinema event izabera muri Canal Olympia ara kwirebero bizaba bimeze bitanga cyenda kugeza saa yine z'ijoro Bad Choice kabisa na ndabona ko mbona se ari filime irimo ibintu bitari mvumva na marira hanyuma akanakano gatoya ya postinze kari kuri iyo filime cyangwa se kazagaragara muri iyo filime arandika ngo Bad Choice urugo rubi rumenywa n'ururimo naho abari hanze yarwo iyo babonye hari itafari rigeretse kurindi bumva ukwiye no kuhapfira ngo udaseba cyangwa se ngubure ubutunzi bati gumaho wubake niko zubakwe tekereza wongera utekereze mbere yo guhitamo uwo muzabana akaramata uwo muzubakana urugo kuko niho uzabutangiriye kubaho icyiciro cyawe cyose usigaje kubaho muri ubu buzima ati don't miss kabisa ku munsi w'ejo iyi filime tuzayishyira ahagaragara ni filime wumva irimo amagambo akakayirogo kuno basarimo amarira menshi ndabona kugura itike muri Canal Olympia rugukanda kanyenyeri 79 kanyenyeri 30 urwego kagura itike yawe ubundi ukazaba uri kumwe na Bahavu baronchinga iri ya filime Bad Choice na
Arsenal Olympia mu minsi yashize ari umuntu duhamagara ngo tubaza ngo kubera iki ngo batatanga certificate ngo bimeze bite icyo gihe ubwo turaza kumusubiza nawe kandi yari umwe mu banyeshuri bo kwa Bahavu yasinye tumuhamagara Bahavu icyo gihe yatubwiye ko kanyuje gamendari yatubwiye ko nyine igihe kitarageje cyo kubereza certificate ayi gahunda zazo zikiri gutegurwa gahunda rero ni izingizi urumva arimo gutegura iyo filime yagomba kumurika hari na filime nabo banyeshuri nabo bwabo bakinyemo bamwe muri abo ngabo bitewe nuko bitwaye mu manota nyine y'umunyeshuri performance neza hari ihemba ahabwa cyangwa se ara ay promotion ahabwa so abantu nabo iyo filime yarimo gutegurwa nabo yari yakarangiye so bagomba kubihuriza hamwe kugira ngo banyeshuri nyine babirekane ibyo bize iyo pratique bagomba kwerekana muri iyo filime ndetse yamaze bamaze no kurangira ubwo zerekana kuri uwo munsi ubwo umunyeshuri nawe nizere ko yamaze kumenya impamvu ibyo bintu byose byatwaye umwanya wose bikaba byaratinze harimo gahunda zo gutegura filime bakabihuriza hamwe bakabamurika abanyeshuri bagabwa certificate na filime bakinyemo bakayerekana bad choice part 2 bad choice part 2 bongera badusubirizeho poster yayo ndi kubona ibyamamare byarayikinnye mu filime harimo abakinyemo amazina azwi muri sinema nyarwanda harimo uri kuri poster ni Emmanuel Nick Nick Dimpoz Nick Dimpoz mm-hmm. Uyu muri filime uruhara ninde uyu mugabo uruhara namazina y'umwe mu basaza ba sinema muri sinema nyarwanda hanyuma Bahavu rero akaba ari kubatumira muri ubu buryo inshuti zanjye aho twari dukumburanye twongere tubonane kuri iki tariki 27 z'ukwezi kwa cyenda ku kwezi turimo tuzahurire rebero hano kuri Canal Olympia turebe filime nshya igice cya kabiri cya Bad Choice hanyuma hazaberamo umuhango cyangwa se ceremony yo gutanga ibihembo bitandukanye ndetse na certificate ku banyeshuri barangije muri Bahavu Entertainment abayarangije amahugurwa yabo cyangwa se training zabo rero ntuzabure uzaze dusangire twishimane Bad Choice ndabizi kwitegereje cyane so rero ntizagucike uzayire mu ba mbere kuri stage 27 ati Bad Choice ndabizi kwitegereje cyane cyane ko ari igice cyayo cya kabiri ubwo rero ku munsi w'ejo ni kwa gatanu muraritswe cyane turuka muri Bahafrica Entertainment ubwo babana bigeze kutwandikira batubwira ko muri rino shuri bagiriyemo ibibazo bitandukanye ubwo bimeze bite ubwo ntago aribo bitwaye nabi cyane ko ku munsi w'ejo abandi bazagraduatinga abanyeshuri hafi 190 n'abangaye wumva ko umubare wabo ni munini cyane abo bahaye certificate nyine ntabitwaye neza birumvikana bitewe n'abantu bagiye bagira hari n'abahawe ku mwanya wo kujya muri filime bahise babona akazi urumva iyo witwaye neza byanze bikunze uhabwa ingururano z'ibyo wakoze ubwo nabo bazaba barahari utitwaye neza ubwo nyine byanze bikunze ntago agaragara hari yashobora kuza kureba filime cyangwa se kwitabira nk'umuntu ukunda sinema ariko nyine ngo ahabwa certificate utayitwaye neza ibimanota ntabwo ibiri amanota meza ahabwa aba certificate abapasinze bitewe n'amanota bagiye bagira muri practice bahawe cyangwa se amasomo bahawe uko bagiye basubiza ibibazo bagiye babazwa bijyanye na sinema ubwo nabo nyine wazaba ari hariya 190 bangayura ni benshi n'undi mubare twungutse kuri sinema nyarwanda utari kuzaboneka ko Bahavu ataza kutegura gahunda nk'iyingiyi so ni ikintu twamushimira ndetse tukamusaba ko yanabikomeza kuko ni kenshi umuntu avuga ati nzajya muri filime gute nkunda gukina filime ariko simfite uburyo najya kuyikinamo none se ugize amahirwe ubona ugoreza training cyangwa se uguhuza n'ibyo nzozi zawe ushaka kuba wajyamo mu buryo bworoshye nta mashuri ya sinema menshi dufite angana mu Rwanda ariko yabonetse umuntu wiyemeza avuga ati reka ngire ati initiative ngira ngo mfate ukuboko mbacira inzira mbaberekira ni ikintu cyiza cyane so iyi filime Bad Choice rero kabiri azaba arimo na uzibona arimo nitwa Fabiola bino ni umwe mu bakinnyi ba filime bamaze igihe kinini ariko yari amaze ikinya atagaragara uyu nawe yaje kugaragara muri iyi filime Bad Choice kabiri nazaba hari n'abandi bagiye batandukanye nimbona amazina yabo ndagenda nyagarukaho gusa harimo Fabiola harimo Nick nk'uko twavuze ndetse harimo n'uwitwa Mama Zulu niko nawe bazi sinema baramuzi Mama Zulu umwe mu ba mama bamukinnye igihe kinini cyane muri filime kabisa harimo na Kankwazi nanza barimo Kankwazi na Bahavu nawe azaba arimo urumva ko ni filime ibyanze bikunze ifite umubare munini w'aba celebre mu bijyanye na sinema Mama Zulu ku bazi filime abamenya akina muri bamenya yitwa Mama Mita Mama Mita hanyuma umugabo uri aravuga Mama Zulu kandi ni umwe nanone mu buzagaragara mu mashusho y'indirimbo yitwa iyo foto iyo foto ya Bruce Melody
mu mwitego y'umama ewana mamita muri bamenya yitwa mamita ndeze mubona muri bamenya yitwa mamita muri azana nta ariko buriya muri filime no muri azana Bruce Melody ariko muri filime izina afite rikomeye cyane ni mamazu bivuze mamazu abantu bahita bamwumva hayimara mwitwa gakwaya Celestin nabarimo no wamusaza nyine maramaze ikinini muzi filime nka rwasa ikinyemo na serwakena ikinyemo nari mu banyu bamaze igihe kinini muri sinema nyarwanda tumva rabo ngabo bari muri filime ni filime ifite amashusho meza kabisa ngo rero nayo muzaba muyishyurwa mubone ko bizabimeze kuri uwo munsi so bavu n'umugabo we Feri bwo twashimiye cyane kuri uyu muhari rwa bakomeza gushira kuri sinema nyarwanda hanyuma go nyine tukomeza tegeze n'ibyo kuko bazakomeza kutugezaho go no mwivuga butumwa umvise ko agira gahunda yo guhura n'abantu bakaganira mu buryo bwa baraza gutangira kudutamo n'ibiganiro by'iyobokamana cyane cyane numva ko ubuhanuzi bwanyuze ku mugabo we niyo babanje kubibwira ati ubuko ubugore babaje gushaka azakurira imana Frere abibwira umukunzi ntabwo bakabanye abibwira umukunzi navyo bagatereka rekareka ntabwo ibingi cyane ko bavunaga byumva kumva ko itazashoboka ati ngiye ndi gukina filimi rumurambwiye ngo njye kujya mu kubwiriza niki nta bize kusa byacu kurangira nyine imana igufite uwo mugambi azikunze urasohora ubu ngo rero numwe mu bavuga butumwa dufite bashya muri industry ya gospel nuko nabivuga muri rusange yego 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 tukomeze kwifuriza urugo ruhire iyi kapo ari Freri ari Bahavu ku munsi w'ejo nizere ko kabisa muzaba mwambaye neza red carpet izabisa neza umuteguro uzaba ari wose hari kuri Canal Olympia ngo namwe muraritswe muri iyi seremoni y'aba bantu